Ese ubu mama ko adatafata telefone? Mama, ni iki kiri kundiza? Nabonye akazi none bansabye ngo mbabwire igihe narekeye ibere, none nari nkuhamagaye umbwire naretse ibere ku wa kangahe, ku itariki zingahe, umunsi wa kangahe, umwaka wa kangahe? Mbabarira ugire vuba ndebe ko nabona akazi, kandi kazaza kampampa amafaranga menshi. Ntabwo ubyibuka? Ugiye kubishaka mu bwonko se ntabwo ubwonko bwawe bwibuka igihe warekeye kunyonyereza? Gira vuba ntihombere imirimo.